Usirange. Mama, mbabajwe nuko Solange apfuye twarashwanye. Ngo mwarashwanye? Mwapfuye iki se? Ari byo tutumvikanyeho, agenda ndakariye. Nyuma azambwira nabi, ariko sinamusubije. Ni ibiki mutumvikanyeho? Yashakaga kundangira umugabo, ngo azajyamo amafaranga nansokane. Ndamuhakanira agenda ndakariye. Ato, warakoze. Nawe wari gupfa. None se n'icyazize mama? Uriya mwana w'umukobwa nubwo ntawishimiye ko apfuye, ariko niwe wizize. Gute? Yatwaye inda, agerageza kuyikuramo. Imiti yanyweye niyo yamuhitanye. Yewe, none se yemera akayibyaraho kugira ngo apfe? Nyine
iriya ni imwe mu ngaruka umuntu agira iyo akoze imibonano mpuzabitsina akiri umwana. Uramenye nawe ntuzabitinyuke. Humura mama, sinzakubabaza rwose. Ngaho genda ujye gusukura kuri butike. Noneho rero uzashaka umuzamu. Ibyo ndabizi, nzabikora rwose. Murakomeye Karenzi we? Turakomeye. Nubwo ntawumenyera ikibi, ariko no kubyakira nta kundi. Ni ukwihangana ko twese ariyo marembo tuzacamo se. Umwana wanjye ntago azamvamo. Yarampamagaye mbere yuko apfa, ambwira amagambo yo kunsezera. Yakubwiye ngo ikise Karenzi? Uzi amagambo yambwiye? Papa, ndakumva mwana wanjye. babarira narakosheje kandi sinigeze nkumvira, kandi nawe ushe yarabimbwiye. Gushe ndamutunga imiti. Haba mbamubwiye. Bari kumubwira iki? Papa, ushe neza yumvira inama zawe. Sura, ako waciye tukareka kuvuga byinshi, ntabwo ubona ko warembye koko? Ndeka mama, rapfana umugayo. Humura mwana wanjye, huma ntacyo. Huma ntacyo. Papa, ndakumva mwana wanjye. uranzabire Patrick mbabaze. Patrick? Yamugize ute? N'icyo wamukoreye? Naramubaze ntabwo ari wanenda. Ngo? Ndaniyamenane. Mana we, ayo ni magambo yambwiye. Mva rero nkubwire Karenzi, uramenye ntuzagire utekereza kwihimuraho kuko n'ubundi ntibyamugarura. Ni ukwihangana rero. Nako sinzi, agahinda umwana wanjye yanteye. None se ubwo nka Patrick uzamubwira ngo iki? Ndikanya rwifu wese yahunze ntacyo yikeka, cyangwa umwana wanjye yamusanze nta mpamvu. Karereka nkugira inama, ariko ntugire ngo ndagucuhurira. Umuntu mukuru rwose, ubwo urumva utagiye kwiteza abantu. Urabona Solange nta muntu waje ngo amukure hano, nta nubwo yigeze akubwira ko hari umuntu wamufashe ku ngufu. Ihangane rero. Urakoze kungira inama rwifu. Byibuze turanaganiriye. Ubundi si icyo nakora cyose ko kitamugarura. Burya Patrick se wateye inda Solange? Okay. Ni Minani. Ibyo ndabimenye. Umeze utese? Nzi neza. Ko wari warabuze se? Se wamburiye hehe? Sibyo ko nyine akazi kaba kahiranye umuntu, ariko ntabwo ugeze nshaka ngo mbure. Naragushatse mu rupfu rwa Solange ndakubura, kandi arambeshyaga ngo ni inshuti yawe. Mva makire, mbabara nukavuga ibya Solange, kuko niba ari ikintu kiri kunshira urubanza mutima wanjye ni urupfu rwa Solange, kuko ntamutererana ngo mwange.
ntabwo yageze ku rwego rwo kwiyahura ngo apfe. ariko hari ikintu hagati ya na Solange nkinga ni iki? Umva Makire, buriya Solange ari inshuti yanjye, n'inda yaratwite yari iyanjye, ariko ndamutererana kugeza ubwo afashe umwanzuro wo gukura miliyoni. Iyo ntaza kumutererana aka kanyagombye kuba akiri muzima. Suko se mudoyemukira bikatugaruka mwigaramiye, ariko mbe ntayihangane ko wicuza nanjye niko nicuza. Wese uricuza kandi wakoze iki? Solange njya amuhaye imiti yo gukuramo inda, none yaramuhitanye. Ngo niwe wagize ute? Isi Makire, kubera icyo mwawe mutumwica? Gise siyo nakoreshaga, yewe n'abandi niwe nabahaga ntacyo yabatwaraga. Bivuze ngo igihe kibura cyari cyageze rero. Oya, Solange ni Gazizi. Sinzibabarira. Umva mubwire Makire, ntabwo ari wenyine uri kwicuza, nanjye ndi kwicuza, nanjye sinzijya nibabarira. Jewe nta muntu nzongera gukuriramo inda. Ubundi se kuki uzibakuriramo? Kuki ukuramo indi wundi n'uwo waziteye? Ntabwo mba nagiye gukura iwabo ariko niwe baba banyizaniye. Umunsi leta izatezamo bakagutera amapingu uzava na buryo wajye gukura iwabo. Nega mba nshaka ubuzima. Ushakira ubuzima ku buzima bw'abandi.